Arankunda imitima nayo turagurana, oya sinamujya kure rukundo, oya ni ukugeza ku gusaza. God have mercy upon us. Kure gusa nibyo nifuzaga mu by'ukuri cyo sinumva ntekerezaho ngo God have mbihereho mercy upon us. Bikanzonga kurushaho because I know Somewhere deep down in my heart. Naribi. Buravan. Umva iyo nkuru kandi bari Masamba. Kuririmba Rwagihuta. What's up, good people? Mumeze fresh? Ubu aka kanya rero turi kumwe na Vanessa. Vanessa, umeze neza? Umeze neza. Uyu mwaka dufite akazi kenshi, uri kwiyumva gute? Ni sawa. Cyane cyane. Cyane. Okay, rero hano mfite challenge irasaba ko uba uzi kuririmba. Urabizi? Ndabizi. Uririmba iri hejuru muri korali? Ntaryo nzi. Ariko nzi kuririmba. Okay, so ngiye kugukubita indirimbo uyiririmbe, urumva? Yego. Uyiririmbe, abahanzi barashaka ko kumva niba bagusapotinga. Okay, uri tayari? Mm. Okay, so reka nkukubite kuteri maze wumve, twumve ibintu ugiye kuturirimbira. Yego. Ambara neza. Ntayambaye. God have mercy upon us. Abo tuye twari tuba tuvugisha ukuri, cyokora umwaka utanga afite ingamba zikakaye. Umva iyi nkuru. Byaje ari ubushuti busanzwe, sinumvaga ko byagera kure, gusa nibyo nifuzaga mu by'ukuri. Shagira henda ni fotomo, nimba ari fotomo. Fotomo noneho fotomo. Cyagi ni foto. Mu by'ukuri ari nk'ikirere cy'ijoro cyuje umucyo, sinumva ntekerezaho ngo mbihereho bikanzonga kurushaho, burya anyikundira nyibivuze ntibyatinze gucyamo, nanjye we nawe naramukunze nawe arankunda, imitima nayo turagurana, oya sinamujya kure rukundo, oya ni ukugeza ku gusaza. Arankunda imitima nayo turagurana, oya sinamujya kure rukundo, oya ni ukugeza ku gusaza. Mukuru wa Amerika bawita ngo iki? Washington DC. Washington, ariko Washington DC hari abanyarwanda bajya guturayo? Barahari. Barahari. Urakoze cyane. Usidagishara. None nkubaze akabazo kawe. Eh. Uri tayari? Ndi tayari. Okay, sorry, urakoze. Noneho reka nkubaze. Warambwiye ngo usanzwe uririmba muri korali? Yego, ndaririmba. Uririmba iri hejuru? Nyine hari ukuntu njya muri kure ko nyine wenda ntumenye ijwi ruririmba, ntabwo mbizi aho banshize. None se nkubaze, Vane, niwowe ujya utanga utubazo? Ngiye kukubaza. Imodoka yakoze accident. Yego. Muri iyo modoka yarimo abantu bane. Yego. Ariko iyo urebye muri iyo modokari uri kubonamo abantu batatu. Urumva? Wowe uri kumva. Abo bana bari abahe? Ngo iki? Ongera. Iyo modokari, hari imodokari yakoze accident. Yego. Iyo modokari kandi yari irimo abantu bane, ariko witegereje mu modokari uri kubonamo abantu batatu. Ibyo bintu byumvikana gute? Ese icyo gihe ubabona impanuka yarangije kuba cyangwa itaraba? Yabaye. Yabaye. Eh, Bose bari bapfuye, ubundi bo bane bari mu bapfuye. Modokari bakubwiye ko harimo abantu bane. Bane. Eh, ariko uri kwitegereza wowe na mbere y'uko ikora impanuka harimo, bakubwiye ko ari bane, ariko wowe uri kureba akabona ni batatu. Uri kubyumva gute? Ntabwo cyumvikana. Ntabwo cyumvikana. Oya. Okay, Subiramo. mfite challenge ya nyuma. Yego. Icyo cyakunaniye. Yego. Ngiye kujya nkubwira umuhanzi uhita uririmba indirimbo ye. Naribi. Buravan. Umva iyo nkuru kandi Masamba. muri kuririmba Rwagihuta, nayo ni indirimbo ye. Ntese kuri kuvuga amazina nturirimbe. Kandi nawe se Rwagihuta si indirimbo ye? Jules Sentore. Nawe nayo nzi. Jay Polly. Oya. Buravan. Inkuru. Kuri utaririmba. I have a malayika, malayika, njye mfite akamalayika. Bruce Melody. Zagukubita iki agenda ikinyafu. Yego. Urakoze cyane.